Kunyara ku buriri. Kunyara ku buriri ushobora kuba uyu munsi uri umuntu mukuru ukabutekereza ukuntu wanyaraga ku buriri cyane ukiri umwana, ukabutekereza ukuntu byakunaniye kubivaho ukarwana nabyo ukarwana nabyo ukabivaho wenda ugiye gutangira nka secondaire, cyangwa uratekereza ukuntu wageze muri secondaire bikikubaho, wowe uratekereza ukuntu wabivuyeho wenda wiga nko mu gatatu primaire, wowe uratekereza ukuntu utigeze ubikora na rimwe ukaba wibaza ukuntu n'umwana anyara ku buriri bikakuyobera. Birashoboka wowe ko wabivuyeho kubera ko iwanyu bagukubise isusa, birashoboka ko wabivuyeho kubera yuko bagutesheje umutwe kubyagenze gute bikaba ibintu bikomeye. Uyu munsi ushobora kuba uri umubyeyi ufite umwana unyara ku buriri ukaba wibaza icyo gukora. Uribaza ese ni ibintu bisaba yuko njya kumushakira imiti, ese ni namwihorera akazagera hakabyikuraho, cyane cyane niba wowe bitarakubayeho cyangwa se niba byarakubayeho ukabikurwaho ku buryo utishimiye nk'ubwo bwo gukubitwa isusa cyangwa ubundi. Ukaba wibaza ikintu wakora kugira ngo umwana wawe ahagarike kunyara ku buriri, ukaba wenda nk'umubyeyi wibaza uti kuba ntacyo nkora, nabwo bishobora kuba ari ikibazo. Ese igihe ufite umwana unyara ku buriri wamufasha gute? Byagenda gute? Ni ibiki ukwiriye kumukorera, ni ibiki udakwiriye kumukorera kugira ngo umufashe muri urwo rugendo rwo kuzagera aho ngaho akabivaho? Icyo ngicyo ni cyo kiganiro cy'uyu munsi muri ka gace kacu ko kurera. Murabizi yuko tujya tuganira n'uburyo bwo kurera abana bacu tutabakomeretsa kugira ngo bakure neza mu bintu bitandukanye. Nguhaye ikaze rero muri video y'uyu munsi. Ndagushimira cyane ko wahisemo kuba ariyo ureba, ndagushimira cyane ko wahisemo kuza kureba video zo kuri iyi channel. Ndagukunda cyane, ndagukunda cyane cyane bikomeye wowe wamaze gukanda subscribe, ariko nkagukunda birenzeho wowe umaze gukanda subscribe nonaha, burya umuntu mushyashya nyine ubu kimukunda cyane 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 urukundo rukazi. Kandi nawe utekereza yuko udakanda subscribe nonaha ukavuga uti nzaba nyikanda, reka nkubwire ngo nta kibazo, nzategereza igihe uzumvira ko ari the right time, hanyuma ukabikora ukayikanda, nizere ko ari vuba. Icyiza cyo gukanda subscribe kuko nkunda kubisobanura nuko wowe umenyeshwa video zasohotse, ugasoma amatitre yazo ukareba igushimishije akaba ariyo ujya kureba, utagombye guta umwanya wawe mu bintu bitagushishikaje cyangwa se wumva bitagufitiye umumaro munini. Ndagushimiye cyane rero ukanda like, ndagushimiye cyane wo sharinga n'inshuti n'abavandimwe. Umwana unyara ku buriri, umwana unyara ku buriri wamufasha iki? Ese yabireka gute? Ese hari ikibazo gikomeye? Ese habaho imiti? Bimeze gute? Ngiye kukubwira ibintu 10 byo gukora cyangwa se uburyo 10 bwo kwitwara imbere y'umwana wawe unyara ku buriri kugira ngo umufashe muri urwo rugendo. Icyambere nuko usanga iyo umwana anyara ku buriri akenshi usanga ababyeyi bamubwira nabi, usanga bo bavinda imwe iyo bo batanyara ku buriri basa naho bamuseka bamunyega buri munsi, donc agahinduka iciro ry'imigani. Reka nkubwire ngo niba umwana wawe anyara ku buriri wimubwira nabi, wimubwira nabi, icyo ni ikintu kibi cyane gishobora kumugiraho ibibazo psychologicoma, ukazasanga kera nakura afite ibisigisigi by'uko kuntu yagiye abwirwa nabi anyegwa buri munsi kubera yuko anyara ku buriri. Wimubwira nabi rero ntabwo aba yabikoze abishaka, kandi nawe urabizi, nawe ubwe iyo yanyaye ku buriri biba byamuteye isoni, ndetse n'iyo abandi bana batangiye kumunyega bimutera isoni kurushaho. Ni ikintu aramutse abasha kukireka yahita kireka, ariko nyine impamvu atakireka ni kubera yuko atari we ubyikorera, ni kubera yuko atari we ubikora ku bushake. Ikindi kandi nanone mu gihe umwana wawe anyara ku buriri wimushimagiza mu gihe atahanyaye, ngo ubyuke mu gitondo n'usanga atahanyaye umere nk'umushimagiza, eh felicitations wakoze neza uyu munsi ntabwo wanyaye ku buriri. Icyo ntabwo ari igikorwa cyo gushimagiza cyo kumwana atanyaye ku buriri kubera yuko ntabwo ari igikorwa yashyizemo efforts cyangwa se efforts, ntabwo yashyizemo imbaraga ze kugira ngo icyo kintu agikore. Ubundi umuntu ashimagizwa kubera ikintu yashyizemo imbaraga akakigeraho. Ushimagizwa kuko wakoze cyane ugatsinda mu ishuri, ushimagizwa kubera ko wakubuye mu rugo, ushimagizwa kubera ko wameshe imyenda, ushimagizwa kubera ko wakoze isuku, kubera ko bla bla bla, ibintu washyizemo imbaraga hanyuma ukabikora neza. Ibyo ngibyo ukwiye kubishimirwa. Naho rero kuvuga ngo ntabwo wanyaye ku buriri ntabwo ari ibintu byo gushimagizwa kugira ngo umwana yerekwe ko ejo cyangwa ejo bundi bwo niba yahanyaye yakoze ibintu bibi bitabaho kandi nta mbaraga yabishyizemo. Hanyuma icya kabiri, ni byiza yuko nawe umufasha kumwumvisha ko atari ikosa rye mu gihe abana bamunyega cyangwa se nawe ubwe mu gihe abyutse mu gitondo akibaza uburiri buratose ibiti n'ibiki, kandi abandi abona batabikora, donc ntabwo ari iby'abantu bose, niwe ubikora wenyine, mwumvishe ko atari ikosa rye kugira ngo mu mutwe adakomeza kuzana cya kintu cyo guhora yicira urubanza, cyo guhora afite isoni, cyo guhora yubitse umutwe. Hanyuma niba nawe warigeze nko guca muri ibyo bihe, niba nawe warugeze kunyara ku buriri ukiri umwana mutoya, ube wanamubwira iyo experience yawe, umubwire ko nawe bigeze kukubaho, unamubwira ukuntu waje kubivaho
nuko wanganaga ibyo ngibyo bituma yumva yuko atari we wenyine kandi agasanga no wa muntu mukuru yubaha cyane burya nawe yaraciye muri izo nzira agahita abona yuko nawe ibyo bizakemuka kandi akavamo umuntu w'umugabo cyangwa se umuntu w'umugore wiyubashye nubwo bwose muri ibyo bihe abakiri muri icyo kigeragezo hanyuma ikindi cya gatatu nuko ugomba kubuza abandi bana kumunyega buza abandi bana kumunyega wiba muteza ahubwo we nk'umubyeyi wiba muteza cyangwa se ngo nibone bamunyega wifate nk'ibisanzwe nawe ahubwo wunge muryabo cyangwa se usange nawe nyine uhora umunyega wowe namaze kukubuza kuko utagomba kumunyega utagomba kumubwira nabi ariko noneho buza n'abana be kumunyega niba bibone nk'ibintu nyine nk'ikibazo kiri aho ngaho umuntu afite kuko tuvuga urugero nk'umuntu arwaye malaria ntabwo utangira kumuseka ngo arwaye malaria ahubwo umufata neza ukamwitaho umuntu afite ikindi kibazo runaka ntabwo umuseka ngo afite ikibazo niba sita yakazana igisebe ntumuseka ngo afite igisebe ahubwo umwitaho ukanamuvuza n'uyu umwana unyara ku buriri rero buza abandi bana kumunyega babifate nk'ikibazo afite bashobora kumufasha kuba bakwanika izo matora gufura n'ibindi bitandukanye byo kugira ngo yigirire isuku nyinshi kurushaho atanukira abandi mu nzira kubera ko yabyutse yanyaye ku buriri ariko akaba yagiye atoze cyangwa se ugasanga imyenda yarayemo niyo ari bukomeze kwirirwamo ibintu nk'ibyo ngibyo umufashe kumenyera kwigira isuku nabo babimufashe ariko ibyo kumunyega biveho noneho ikindi mu kumufasha muri urwo rugendo rwo kubivaho ugomba kumwibutsa kunyara mu gihe yenda kwinjira mu buriri na mbere yo kujya mu buriri neza neza ni kuvuga ngo niba asigaje nk'igihe gito yakajya mu buriri yakagombye kujya kunyara kujya kwihagarika noneho ibyo ngibyo yamara kubikora mu gihe ageze mu buriri aramutse atinze gusinzira gatoya mbere y'uko ibitotsi biza burya hari igihe wumva ibitotsi noneho bizije burundu bigiye kugufata akabanza kongera kwihagarika ibi bimufasha iki bimufasha kuryama mu ruhago rwe rw'inkari nta nkari namba zirimo noneho rero niburi ziza kwikora nijoro akaba ari zashobora kuba yanyara ku buriri bityo bikagabanya na kantite cyangwa se ingano y'izo ari bunyare ku buriri kurusha ko yari kuzinyara zose zanzindi yagiye kuryama gifite n'iziri bwikore nijoro zose rero ni byiza yuko umwibutsa icyo ngicyo akakigira ikintu gihoraho kugira ngo naramukananyaye ku buriri ataza kuhanyara inkari nyinshi cyane nk'uko byari kugenda iyo aba atabanje kubigenza gutyo muri uku kumwibutsa rero niba kandi wowe watinze kuryama wowe nk'umuntu mukuru wowe nka mama wowe nka papa we niba wowe watinze kuryama ukaba ugiye kuryama yaramaze nk'amasaha nk'abiri cyangwa atatu aryamye nabwo ushobora kugenda ukabanza ukamukangura akabanza akajya kwihagarika noneho byarangira akongera akaryama ahita akomerezaho rwose ntugire ngo ubumwiciye ibitotsi hari n'igihe umurandi atakamera nk'ugiye kubikora asa naho agisinziriye ariko kongera ukamusubiza mu buriri ibyo bituma ashobora kuba yagira amahirwe yo kugera ejo mu gitondo atanya ye ku buriri cyangwa se nanone niyo yanahanyara ariko nyine zankari yagombaga kuhanyara cyangwa se ingano yazo nyine ikaba yagabanyuka hanyuma nanone kwa muganga mu bihugu bimwe n'imwe ndabyateye imbere ndimo ndabaza muri za farumasi hano iwacu kugira ngo menye niba naho dushobora kuhabona utuntu twitwa bed watching alarms no kuvuga ngo ni alarme cyangwa se ako kantu ka gakoranye n'umwenda w'imbere ushobora kurarana noneho uwo mwenda w'imbere ushobora kurarana kubera kuriho ako ka alarume cyangwa se iyo nteguza iyo inkari za mbere zitangiye kugucika kubera ko umuntu unyara asinziriye anyara ku buriri ntabwo inkari zose zihita zizana nyinshi ngo bite birangira bitangira ari utuntu duke duke ku buryo hari igihe ashiduka yaratangiye kuhanyara noneho agahita ajya kuri toilette kuhanyara bikaba birarangiye ni nayo mpamvu rero izi bed wetting alarm ukuntu zikora ni uko nguko iyo inkari zitangiye kugucika utwa mbere tuje ihita isona noneho yamara gusona waba umwana agahita akanguka yamara gukanguka agahita ajya kuri toilette akabikomeza kuri toilette noneho uko ibihe bigenda bishira bigenda bimumenyereza ko noneho azajya nyine akanguka akajya kuri toilette iyo bigenze gutyo wa mubiri we ukamenyera kwitaba cyangwa se gusubiza cya gikorwa cy'ubushake bwo kuba ushatse kuri toilette nubwo bwose uri mu bitotsi ugakanguka ukajyayo mu gihe rero izi bed waiting alarm dushobora kuba tutazibona wenda hano iwacu ntekereza ko dushobora kuzibona cyangwa ntituzibone ubwo ndacyabaza n'undi ubizi yaza kutubwira muri comment ikindi nuko noneho ushobora no gukoresha alarm isanzwe ukabuzi ngo niba yaryamye nka saa yagiye mu buriri saa tatu saa yine z'ijoro
ukaba washyiraho alarume ya saa saba n'igice z'ijoro, noneho alarume ya saa saba n'igice z'ijoro ikamukangura akajya kuri toilette akagaruka akaryama. Icyo gihe haba hari amahirwe menshi ko ashobora kuzagira ejo mu gitondo atongeye kunyara ku buriri. Ibyo rero nabyo ntibishobora kumufasha. Icyo gihe rero biragera aho ya alarume yavaho akaba akamera nk'uri conditionne akajya kuri iyo gahunda yuko hari igihe kigera akicura akajya kuri toilette akongera akagaruka akaryama. Hanyuma rero ikindi mu gufasha umwana wawe ufite ikibazo cyo kunyara ku buriri ni ugomba kumufasha guhindura uburyo anywa, noneho ukamutoza kunywa hakiri kare cyangwa se mu munsi ndetse na mbere y'uko butangira kwira cyane, bwatangira kwira bigeze nko mu masaha 12 n'igice ukabuzi ko ari buhagarike kunywa ibintu kugira ngo noneho aze kuza kujya kuryama yamaze kujya kunyara bya bintu byose byamaze gusa naho bimushiramo cyangwa se bigabanyuka. Kuko uko ufite ibinyobwa byinshi wanyweye niko nubundi no kunyara biza buri kanya buri kanya. Uko umaze akanya utanywa niko no kujya kunyara noneho bifata umwanya munini bigatinda. Mutoze rero icyo kintu cyo kunywa ibintu yagera mu masaha 12 saa 12 n'igice akarekeraho ku buryo ashobora kuza kongera kunywa akantu gake cyane mu gihe yaba amaze kurya, nabwo bitewe n'icyari bunywe kugira ngo bize kumufasilita kuba atajya kuri toilette nijoro cyangwa se atabishaka noneho ntaze kunyara mu buriri. Noneho kivuga ku byo kunywa kumutoza kubinywa hakiri kare, ariko nanone hari ibyo ugomba kumurinda kunywa nijoro. Ibintu ugomba kumurinda kunywa nijoro birimo kafe, ibi bintu byifitemo kafeyine, ubwo ibyo ngibyo birimo nk'ikawa, bikaba birimo iriya fanta ya koka, bikaba birimo ikira cyayi gikonje cyane iced tea, ariko hazamo n'amafanta nubwo atifitemo kokayine ziriya soda zindi. So ibyo ngibyo rero ni ibintu byihutisha ikorwa ry'inkari vuba vuba, donc bivuga ngo igihe wanyweye ibyo ngibyo ushobora kugushaka kuri toilette vuba ugereranyije nuko wabanyweye igikoma cyangwa se cyayi gishyushye cyangwa se ikindi kintu. Mufashe rero ibyo bintu igiye kubifata nijoro, muri ka kantu navugaga ngo anywe quantité nkeya cyangwa se anywe akantu gake nyuma yo kurya niba ashaka kunywa. Icyo gihe ibi ngibi ubikura muri listi y'ibintu abashobora kunywa. Hanyuma uyu mwana wawe ufite ikibazo cyo kunyara ku buriri ugomba kumusasira bikwiriye. Kumusasira bikwiriye matora ye yifubike na ya mashashi cyangwa se bya bisimirikwir uyifubike yose neza kugira ngo we kumurushya buri gihe abyuka byatose cyane agomba kwanika matora izuba ryaba ritavuye ntiyume. Ibyo ngibyo nabyo urumva kiba ari ikibazo gikomeye cyane. Iyo rero uyifubitse yose bisimirikwir biramufasha, noneho ugasanga muhindura amashuka gusa niyo mufura kurusha kuba mwagira n'icyo kibazo cya matora kindi. Ikindi kandi nanone harimo n'abakoresha bitewe n'ikigero umwana agezeho, tuvuge wenda akiri mutoya ugahita ukoresha amapad ashobora kuba yakwambara noneho aho kugira ngo ujye guhindura amashuka buri munsi kubera ko umwana yayanyayeho ugasanga urimo urakoresha ayo mapad akaba ariyo uhindura cyangwa se akaba ariyo utabitewe n'ubwoko bwayo. Uyu mwana wawe uko agenda akura mu gihe cyose kunyara ku buriri bitarahagarara atarabicikaho, niba agiye gusura abantu ni mu kiruhuko, agiye gusura abandi bana azamara y'icyumweru, azamara y'iminsi itatu, byaba byiza muri package umuha urabizi ko agomba kujyana imyenda, agomba kujyana imyambaro y'ijoro, agomba kujyana kamambiri n'ibindi bintu nyine akagenda nk'umuntu ugiye gusura abantu. Muri bya bintu mupakingira byaba kabaye byiza umupakingiyemo na yashashi yo kurinda yuko aza kunyara ku buriri cyangwa se iyo semirikwir ukabipakinga ukabyibuka. Icyo gihe biramufasha ahageze akamenya uburyo najya kuryama ari bwisasire, kandi bigatuma n'abantu baho ataza kuba jena cyangwa se ngo bahinduke abantu bamwinuba mu gihe cyose yaba yagiye kubasura bitewe n'uko babifata. Noneho niba amaze gukura uko kunyara ku buriri bitaracika, urabizi ko nawe ni ibintu biba bimuteye ipfunwe, niyo mpamvu utagomba kumwongerera iryo pfunwe cyangwa se ngo usange buri gihe urimo uramubwira ikindi biki ukomeza kumusaza. Ariko hari n'igihe agira ipfunwe ryinshi kubera ko abona ujya kumutunganyiriza ibyo bintu yanyayeho buri gihe. Mufashe rero agira uruhare mu gusukura ibyo aryamaho, ibyo ngibyo yanyariye, ariko noneho abigiremo uruhare atari igihano. Ariko ahubwo ariko kumutoza isuku, kuko kubigira uruhare ari igihano hari igihe bimutesha umutwe, hari igihe bimubabaza cyane kuko arimo arahanwa hejuru y'ikintu atabasha gukontrola, hejuru y'ikintu atabasha kureka ku bushake bwe. Niyo mpamvu rero ugomba kubimufashamo
ariko ukabimufasha ukabimutoza atari igihano. Noneho uyu mwana watangiye gukura noneho wuzi ubwenge, tuvuga ari muri primaire mu myaka yigiye hejuru cyangwa se usanze amaze no kuba yagira secondaire, biba byiza yuko umufasha kumva yuko igihe ubwonko bwe abwerekeje kuri cya kintu cyo guhagarika kunyara ku buriri bishobora gukunda. Iyo watekereje ku kintu cyane bishobora gutuma nijoro ushiduka. Ujye ubibona nk'iyo watekereje yuko uri bujye gusura abantu cyangwa se kuri bukanguke kare kare kubera ko ufite gahunda. Hari igihe ushobora gukanguka ugakanguka mbere ya alarm kubera yuko nyine byakugiye mu bwonko bwawe bikurimo, urumva yuko ugomba gukanguka hakiri kare byanze bikunze, bityo bigatuma ukanguka mbere yayo. Nawe rero iyo yabitekerejeho cyane akamenya yuko agomba gukanguka nijoro, icyo gihe bishobora kumufasha akaba yakanguka nyine icyo gihe hakiri kare, cyangwa se agakanguka mu gicuku akajya kwihagarika, nubwo bwose bitajyaga bikunda kubaho. Bimutoze rero abyishyiremo, bibe ikintu gihoraho, ibyo ngibyo bizaba ibintu byiza cyane. Noneho icyo gihe iyo ushatse no kubimutoza kurushaho, kugira ngo nibwo nkubwe bubitekerezeho cyane, ushobora kumugenera nk'ibintu by'ibihembo, ukagena uduhembo uza kumugenera muri bya bihe atanyaye ku buriri. Icyo gihe bimufasha iki? Bimufasha ko ubwonko bwe bubitekerezaho cyane, kugira ngo buze kubasha gukanguka, kubera ko nyine byamugiyemo cyane, yabaye obsessed byamugiyemo cyane. Ibyo ngibyo rero nabyo bishobora kuba byafasha umwana wamaze gukura uzi ubwenge ugeze hejuru kuba yatangira gutoza ubwonko bwe gutekereza cyane kuri icyo gikorwa, noneho ubwonko bwe bukiga gusubiza igihe umubiri usabye yuko icyo gikorwa gikenewe, nubwo bwose businziriye, hanyuma ugakanguka ukajya kugikora. Ni icyo ngicyo rero navuga gikomeye cyane. Ntabwo kunyara ku buriri ari indwara, ya yindi navuga ngo hari indwara, ngo hari ibintu bikomeye cyane. Ntabwo ari indwara, ariko nanone nta nubwo ari ikintu gihita kirangira ako kanya, nta nubwo ari ikosa rya wa mwana ubikora, ahubwo ni ibintu agomba gutekerezaho buhoro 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 buhoro, hanyuma bikazagera aho ngaho bigashira. Ikindi kandi ukagenda umufasha utamunnyega, udatuma abandi bana bamunnyega, utamubwira nabi, umworohereza muri iyo suku ye, no kubona yuko ari ibintu agomba gutekerezaho cyane kugira ngo atoze ubwonko bwe kuzajya asubiza cya gikorwa umubiri uba ushaka kandi ukagishaka mu gihe wowe usinziriye utabizi. Ndagushimiye cyane rero wewe ugize inama ukura muri iyi video, wowe ujye kwisharinga n'abandi bamama bafite ikibazo nk'icyo ngicyo, bibaza tubigenze gute, usanga barashatse ibyatsi bitandukanye cyangwa se banatekerezaga gukubita abana babo cyangwa kubabwira nabi cyangwa kubaha ibindi bihano. Ntabwo umwana ko anyara ku buriri agomba guhanwa, ahubwo agomba gufashwa kwigirira isuku no gutekereza uburyo azagenda bivaho buhoro buhoro. Ukomeze kugira ibihe byiza cyane, Imana iguhe umugisha.